bihe byiza kuri wa muntu wakoze subscribe kuri Kasuku Media TV uyu ni umuhungu w'abanyarwanda Jesu kwizo amipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore ndagira ngo abanyarwanda abanyarwanda kazi uyu munsi mbabwire kuri iki gitera hamwe bita Chaste Gahunde uyu Chaste Gahunde yavutse mu mwaka w'1980 avukira ahantu bita kukibuye so Chaste Gahunde yize kuri buruse ya leta muri kiye aho yaje no kurangiza afite impamyabushobozi cyanako impamyabumenyi y'ubwarimu Chaste Gahunde wigiye kuri buruse ya leta aza kuza gucika nyuma abantu batangiye kujya bamubaza kubivugwaho kubimuvugwaho yuko ari Interahamwe yishe abantu muri genocide yakorewe abatutsi umwaka w'1994 yerekeza mu gihugu cy'Ubufaransa amaze kugera mu Bufaransa yirengagiza ubwicanyi yakorewe abatutsi umwaka w'1994 arenzaho nonono kubiba urwango ku mbuga nkoranyambaga ahagenda agaragaza imvugo zibibwa urwango amacakubiri ingengabitekerezo ya genocide so uyu munsi nongeye kumubona kuri Twitter akomeza gupostinga avuga ko ngo hari abantu barimo barakorerwa icwa rubozo ngo abana b'Interahamwe zifungiye muri gereza nkuru ya Mageragere ngo nabo barimo barakorerwa icwa rubozo bakagenda bakajya kuzana nk'umuntu utazi none ndimo ndibaza koko nk'ibi bintu aba bantu bakomeza kugenda bakora nabonye uwitwa Chaste Gahunde yabivuzeho mbona ndi Interahamwe nayo bitango ndra uyu nguyu ngo nibinwa wo muri ARC urunana nawe yabivuzeho nyine bakagira gufata amafoto bakuye niba ari mu bihugu bya zagana niba ari za hehe bakaza bakayita amazina y'amanyarwanda bakavuga ngo uyu mwana ngo nawe ngo yaburi wirengera yibasanga uyu muntu ubundi abagira ngo agere kuki kugira ngo aje kuvuga amagambo mwena yo ngayo yo kugira ngo uhungabanye umutekano w'abanyarwanda abantu bumve ko ari abantu bicwa buri munsi uko bwije nuko bukeye so nza kubaza mbaza abantu ndabaganitse bino bintu bando bantu bakunda kwandika cyane cyane bitwa ngo naba opoza uretse wenda kuba banga nyakuba president wa republika kandi bakagenda babigaragaza mu mvugo bagenda bakoresha n'ukubera iki bakomeza no kugenda banahimba noneho nibinyoma abarambwiye ati buriya ni wo muvuno wo kugira ngo bibonere amafaranga kugira ngo babone amafaranga ndetse n'uburyo bwo kubaho nuko bakomeza kugaragariza ibihugu byabahaye ubuhungiro babigaragariza ko mu Rwanda n'ubundi nta mutekano hari icyo gicino mwatese ko kwatiye ati buriya batangiye gucreating izo propaganda ibyangombwa byararangiye ibihugu byabahaye ubuhungiro biragatse ko mu Rwanda ari amahoro ubu ntago mushobora gutaha bakibuka genocide basize bakoze bageka bwa ati ndamuzigeze mu Rwanda nshobora gufungwa cyangwa se wenda nshobora kubazwa ibyo nakoze bikaba ngombwa rero ko bagende ba creating saga kugira ngo bavuge ngo bagirirwa nabi baramutse bahageze bakomeze nyine ngo baba protecting cyangwa se ibiki n'ibiki ariko bigira umunsi wa nyuma ibyo mbabwira n'ukuri so Chaste Gahunde ko nagatera hamwe kabombo nagatera hamwe kabombo ntungurwa ahubwo n'abantu bashobora kugoya kureba ibintu byiriya ntera hamwe birimo iravuga ku mbuga nkoranyambaga pe noneho ikindi kintu kintungura nuko bagenda bakajya kuvuga ngo abo bantu baburirwa irengero ariko wamubaza se yaratuye hehe reka da gute wamenye umuntu waburiwe irengero kandi utaruzi n'ahantu atuye gute nyine ezundi abo bantu iyo mubajije nanone uyu muntu waburiwe irengero we none se nta bandi bantu bamukomokaho batangira itangazo ni kuki wowe ari wowe uhisemo kujya gutangira iryo tangazo kuko umukunze cyane se wasaba mubaje ngo kuko umukunze cyane ukaza gusanga noneho abenshi muri izi ntera hamwe n'ibigarasha n'ibiki byose yerekana ko akunze abaturage cyane ariko umuryango wabo bavukana ntihagire n'umuntu n'umwe abafashamo kubera iki se urajya gukunda umuntu wo hanze wo mu rugo we guhita mukure yezu abanyarwanda abanyarwanda akazi yewe sinzi rero bijya bintungura cyane rwose ukabona umuntu ari aho ngaho arimo aragaragaza ku buryo gakundamo abaturage ariko abantu b'iwabo mu rugo atabitaho atabafasha ntacyo bamaniye bamwita imbwa bafata nk'urugero rufatika example typique
twagira mu ngufu foste nagiye iwabo ndumirwa nagiye iwabo rwarinda Pierre Celeste yo abaturage bose yubabajije rwarinda yobajije twagira mungu yeko yobwe baba vumira kugahera baba vumira kugahera biteye ubwo so uwo niwe muntu ngo uri gushaka nawe kuzafata igihugu byonyine wanyu muri karitsi abaturage barakwirinda niyo mpamvu nabonye impamvu cyana himana kitarapfa uko impamvu cyabaryaga amafaranga burya ngabaswa ni nk'abasasi cyana himana cyari byukiraga mu gitondo kigeza gikreatinga ngo cyazanye ngo passport za online ukibaza hano passport online niba bizagenda bitu kugira ngo uyambukireho ari kurgoza baskori nk'abasazi kabisa yese uyu ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesus kizwa mu banga icyogere mu nkuba ukore subscribe cyangwa urere.